Hey guys, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza. Mumaze iminsi mubona video ziteranira kuri TikTok, aho umuntu ajugunya urukweto gutya cyangwa se icupa cyangwa ikindi kintu akakijugunya nka gutya, ukabona gihamagaye gutya, ukabona kiragutse ugahita gisama. Mbese nk'iyi video uri kureba nakoze hano kuri TikTok. Aka kanya rero nahisemo kubasobanurira uburyo ibintu bikorwa. Ni ibintu byoroshye cyane, bikorerwa muri TikTok mo imbere, nawe wabyikorera. Icyo usabwa ni ukureba iyi video ukayirangiza. Reka turebe uburyo bikorwa, kandi iyi video nuyikunda ntugende utahereje like ndetse ngo ukande no ku buto ya follow. Ikindi, mu gihe ushaka video ndende zanjye, njya YouTube channel yitwa Mixmax TV, wajyaho ugakanda ku buto ya subscribe iba hano ku ruhande, ugakanda na notification kugira ngo utushyizeho video ujye ubona mu ba mbere, kuko ni channel inyuraho utuntu nk'utu twose tw'ubwenge tujyanye n'ikoranabuhanga ryo gukoresha telefone. Okay, reka noneho turebe uburyo izi video zikorwa ndetse n'ibindi biri imbere, ndaje mbibereke. Okay, kugira ngo ubikore neza rero, kugira ngo ufate ya video yo guhamagara urukweto rukaza, icyo urakora nta kindi, wowe uraza ujye kuri TikTok yawe nk'uko bisanzwe. Hano usanzwe ugira kuri TikTok, urabona niho ndi bisanzwe, urabona ko video ziri kuza. Wowe icyo urakora nta kindi, nugera hano urajya aho usanzwe uri codingira video zawe zitandukanye kuri TikTok, ni kano kamenyetso ko guteranya, uraza ugakandeho. Numara kugakandaho, noneho hahita bakuzanira aho kuri codinga video n'amafoto. Uraza urabona ko ngewe kamera, iyo ukijyaho usanga kamera ikureba, uraza kuri kano kantu ko hejuru, aka kamenyetso kameze nk'agafresh kareba n'agakoze akaziga, ugakandeho. Noneho uraba ubirinduye kamera yawe. Numara kubindura kamera yawe rero, uraza uhitemo amasegonda ushaka kuri codinga mu video. Urabona tubari tu video tugufi, byiza ufata amasegonda atarenze 15, kuko ushobora gufata amasegonda 15, 60 cyangwa se n'iminota 10, ako twe turazifitemo amasegonda 15. Tuyakandeho gutya. Tumara kuyakandaho rero, turaza turifashisha uru rukweto muri kubona. Urukweto nirwo tugiye kugira ute, nirwo tugiye kujugunya, twangiza tukaruhamagara. Uraza rero gutya ufate rugaragara neza, noneho ujugunye mwira ntera ndende uri kubona, aho nyine ubona ko waruhamagaye rukaza. Turaza turufate gutya, twangiza tuza dukanda kuri ino buto y'umutuku ivuga kuri codinga, tuze duhite tuhakanda gutya. Noneho dutangire turi codinge, ubundi nitumara kuri codinga, gutya gikurikiyeho nta kindi ni uguhamagara rwa rukweto twari codinze. Okay, rero turaruhamagara muri buno buryo nk'uko mugenda mubona ku yandi ma video baba bagiye bapostinga kuri TikTok. Ahita ruza. Okay, nitumara kuruhamagara nta kindi turakora, turahita dukanda kweditinga iyi video. Tujya hano hantu hameze nk'utunyenyeri tubiri, murahabona, niho turaza dukande. Nitumara kuhakanda, noneho ubwo tugiye kweditinga tuyikorere reverse. Tugiye gukora reverse, turategereza gatoya, noneho haze edit zitandukanye, ama effect atandukanye yo muri edit. Twete tuza tujye turebe ahantu handitse ngo time, hano murahabona, tuhakande. Nitumara kuhakanda, noneho icyo takwa nta kindi, murabona hariho reverse, repeat na slow motion. Tuza dukande hano handitse ngo reverse gutya. Tumara gukanda reverse, noneho ya video twafashe, murabona ko niduhamagara urukweto rurahita ruza. Okay, murabona ko turufashe guys. Ni gutya izi video baziri codinga. Indi video gufashije, ntugende udakanze follow, kandi iyi video wibuke no kuyihereza like. Ibi birangiye rero, uza no hejuru ugakanda kuri save. Wamara gukanda kuri save, noneho video yawe ubu yibonye. Urabona ko urukweto ubu twarukoreye reverse ruraje. Ubundi iyi video nayifashe mu buryo buri professional, kuko ndi kwigisha, ariko wowe nujya kuri codinga uzari codinge neza, uri codinge urukweto rujugunye neza mu ntera ndende, kandi uhamagare mu buryo bugaragara, intoki bazibona guys. Ubundi video yawe izaba irangiye. Ubundi nurangiza ukande next hano, nurangiza uploadinge bitewe n'uburyo naho ushaka kuyaploadinga. Bimekane kuri TikTok, uzaza ushireho noneho bya bindi byose bisabwa, description, ubundi uploadinge video yawe igere kure, abantu bakurikire kuri TikTok. Reba ko wakanze kuri follow, kandi wamaze no gukanda kuri like, no kuri YouTube wibuke kuhajya, ni Mixmax TV, kugira ngo ujye ubonaho video nk'izi ndende. Ciao ciao, ndabakunda cyane.